atari kubwisindwe ahubwo kubw'amagara mazima. Wa gihugu we uba uhiriwe iyo ufite umwana w'imfuraho umwami, n'ibikomangoma byo bikarira ku gihe kugira ngo bigire amagara mazima atari isindwe. Kurya kugira ngo uhaze isindwe no kurya kugira ngo ugire amagara mazima. Ibyo ni ibintu bihabanye cyane. It is the things of the marked contrast. Rero bene data muri ya program yacu ya buri weekend, Gilead Medicine Institute, Eah-PT Ministries as well. Muri ya program yacu yo kwigisha iby'ubuzima abanyeshuri ba medicine, medical students, turashaka kugira ngo twongere dusubukure gahunda yacu. Hari hashize agahe kanini cyane, ariko nagari kanini cyane. I think 2 weeks ago nibwo duheruka ikigisho cya nyuma kigeneye na nutrition n'imirire, nutrition and dietetics and therapeutics. Ntekereza ko mwungutse. Twabanje kwiga umwishima, ngira ngo abatabikurikiye turangije twiga ibya nutrition, tuma twiga imirire. Niyo program tugezeho kwiga imirire. Twabanje umwishima, turangije twiga imirire. Ngira ngo imirire turimo turiga igice cya mbere, tugenda twiga ibindi bice. So ngira ngo hari nibyo n'abanyeshuri ba medicine twigana. Class nyambona igiramo abantu 1,100 n'ibindi 1,100. Ngira ngo hari nizera ko umurongo w'Imana w'ubuzima ugiye kuzagera ku ntego mu minsi igiye kuza. Reka rero tunezezwe nuko mu bihe bizaza, mu gihe igiye kuza, tugiye kugira abantu please, tugiye kugira abantu bazi iby'ubuzima, babikora neza kandi bazakora umurimo w'ubuvuzi uheruka. Rero pay attention, gerageza kugira ngo ufate igihe cyawe neza kandi ugikoreshe neza, nk'uko ibyatwa byabivuze ko dukwiye gufata agahe mu kwiga indwara ibizitera uko zavurwa. Iyo niyo programme iteganijwe muri weekend. Iyi niyo programme iteganijwe muri weekend. Tuziga icyitwa isoko z'amaprotein n'ibindi bitwa no twiga n'icyitwa carbohydrates. Tuziga amasukari, isukari mbi n'isukari nziza, tuziga uko bikwiriye kugenda. So n'umugisha rero, n'umugisha. It's a blessing to be there, and it's wonderful to be there. Don't plan to miss there. I think you can trust that. I think you can know whatever things so that it can make you a good practitioner. Nifuza ko muganga w'umwuga tuziga byinshi. Dufite long line y'ibyigisho, dufite ikirombe kinini cyane twenda ku exploiter cy'ubuzima. Wowe stay tuning, nakagaruka buri weekend. Ariko n'igihe kizagira tugapozinga mu gihe kingana n'ukwezi, nyuma yo tugasubukura indi program. Ariko nanone mbibukije ko nka Eah-PT Ministries tubafitiye indi program nziza turimo kubategurira iryoshye, izatangira ku itariki 30 z'ukwezi kwa 12. So welcoming umwaka utangira. Turifuza kubaha ikaze, turifuza guhereza ikaze umwaka. Dufite session nziza cyane icyatura kandi iryoshye, igendanye na Battles of Faith Uganda, cyangwa se urugamba rwo kwibyo kwizera muri Uganda. Dufite seri y'ibyigisho byigishijwe mu Kinyarwanda n'Ikinyankore ndetse n'Igikiga. Mube muhari. Ibyigisho byo gutsindishwa no kuba kwizera ndetse no gukorera muri Kristo, mu buntu bwa Kristo, ariko n'ibyigisho by'ubuhanuzi ndetse cyitwa ethique chrétienne, temperance and Bible hygiene. Ni ikintu giye gufata ijambo cyane guhera ku itariki 30 z'ukwezi kwa 12, aho dufite umubwiriza butumwa w'umwihariko w'umusemuzi uzaba uvuye muri Uganda, uvuye Ntungamo. So
n'umugisha dufite uruti yindi kandi uryoshye. Reka ne kubasogongezaho atarahagera kuko ari mu nzira. Dufite seri y'ibyigisho ya rwa rukurikiranwe ibyigisho by'iby'umwuka, amateraniro y'iby'umwuka atangira umwaka avuga ngo Battles of Faith Uganda, entaro zo kwesiga Uganda, entaro zo businge Uganda, right? Intambara z'ibyo kwizera muri Uganda. So stay tuned. Nakagaruka Eah-PT Ministries, Gariad Medicine Institute as well. So stay tuned. Ndumva tugufitiye byinshi, uzakurikirane ibyigisho by'iby'umwuka guteguriye nanone bishingiye kuri iyo seri y'ibyigisho mu Kinyarwanda no mu Kigande, mu Kinyarwanda no mu Gikiga, mu Kinyarwanda no mu Kinyankore, right? Imana iguha umugisha kandi utaguhire mu izina rya Yesu, amen.